Si ibyo bintu, mama Bruno, waciye bugufi koko. Umuntu urimo kuduteranya n'indi, eh? Ninde urimo kuduteranya? Ndagira ngo wibagirwe Bruno uwo nguwo, si umwana wawe, ntuzigera wongera no kumubona. Rugema. Ariko se telefone yanjye urayijyana he, eh? Allo, allo. Wampaye telefone yanjye? Wiriwe neza. Wampaye telefone yanjye, uri mu biki? Umva, ni umugore wa Rugema muri kuvugana. Bakavuga bati agiye muri Amerika yagenda akagira ubuzima bwiza, bakamurihira amashuri, akiga iyo ngiyo, akaza mbese ari uwundi wundi, ku buryo atakwibagirwa ababyeyi be, ku buryo banaporopoje yuko bashobora no kuba banamuha n'amafaranga yo kwibagiza. Mbese ntabwo ari ukwibagiza, bavuze ko bagira n'ikintu mbese bakwa nk'umwana, ariko umwana akagira ubuzima bwiza. Isimbi rero ntabwo biri kubimukoza ngo abyumve. Ariko biragoye gufata umwana ungana kuriya w'uruhinja ukamukura ku mubyeyi we. Ariko Nawe yabyumva. Wamwumva pe. Yabyumva. Okay, turamwumva ku giti kimwe, ariko se noneho we yamubyaye wenyine? Yamubyaye ku giti? Ntabwo yamubyaye wenyine. Nyine we Cyusa ni umurokore. Arabyemera pe, papa arabyemera, ati rwose umwana nimuzane, ubwo dusubiye hariya umwana agenda agira ubuzima bwiza. Ariko uriya ni uruhande rw'umugabo, uruhande rw'umugore biba bigoye. Hanyuma se amaherezo ni ayahe? Amaherezo ni ukugenda mubimwumvisha gake gake, wenda azagera igihe abyumva. Ese hari itegeko ribyemeza? Ryemeza gutandukanya umwana na nyina? Eh. Narishyigikira umwana ungana kuriya kumutandukanya na nyina. Ntabwo mbizi, ariko kuri twebwe azabikora bubi no ku bwiza. Ntabwo ari hari ikindi. Yimuvutse amahirwe, ubona opportunity yibonye rimwe, biba birangiye. Do biraza bikagira gutya. Ariko bigatambuka. N'ubundi niba ari umubyeyi we, n'ikindi gihe yamutwara. Ntabwo bitegetswe ko yamutwara ari uruhinja gusa, yanagerayo akamudekarara akamutwara. Yego, nabyo nibyo, niko bigomba Ariko kugenda. namureka abanze Ariko se reka abone. Wumve, reba muri iyo myaka, kuba uruhinja rushobora gukurirayo, rugakura ruvuga ururimi rwaho, no kumujyana afite imyaka cumi n'ingahe, 18 cyangwa 7 cyangwa 6, by'amategeko avuga. Noneho wamara kumugezaho agatangira kwiga mu wa mbere, nimba yarageze mu, wenda tuvuge mu wa gatatu wa segonderi, Ndabyumva. bakamusubizayo, akagenda agasubira mu wa kabiri cyangwa mu wa gatatu kugira ngo azamukane. Nibyo byiza, nibyo dushaka. Oya, ndabyumva n'amahirwe n'icyo muri kubyifuriza. Yego. Ariko nanone ntabwo ari ibintu wabitubwira umubyeyi ngo ahite abikora uko mubitekereza. None se uko ko umwana Ni gake akomeza gake. kugenda akura, bwo ntabwo azamugirira Ni urukundo? gake gake mugomba kubimwumvisha, ntabwo ari igitutu. Ubwo ni ibyo ngibyo, umva ngaho. Nyina rero yacitse ururondogoro. Menye yasigaje kugira ngo ajye agenda abibwira abahisi n'abagenzi. None se Oya, ni wambariye ukumutwara gake. nkakwitumira ku ntuza ku isoko, ukagenda ukanzanira biriya byose? Eh? Ntufite akabaraga? Fabiola uyu munsi wa none wabonye yuko yabajije uyu nguyu twakwita wenda ko ari we maître, kuko n'ubundi turabizi ni umugambanyi, ni umuntu utari mwiza cyane. Yamubajije rero, amubaza amagambo asa nkaho akakaye, asa nkaho akomeye. Yamubajije ati: "Rero ukuntu bimeze, mbwira, ese Rugema ukurikije urubanza rwe, ese Rugema ukurikije uko uri kubibona, ese Rugema urebye uburyo nawe ari kwitwara, ese uri kubona Rugema azatsinda? Ndakwinginze nsubiza nk'inshuti yawe, nsubiza nkaho ushaka yuko nyine nanjye mbimenya." Rero maître nawe yamushubije nk'inshuti ye, yamubwiye ati: "Yego, umbajije ikibazo cyiza cyane, kandi ibyo umbajije nibyo koko. Rero reka ngusubize mu magambo make. Rugema, nkurikije uko ndi kubibona, Rugema biragoye yuko azatsinda ruriya rubanza, kuko ruriya rubanza murabizi yuko hari ibintu byinshi byiyongereyemo. Kuba rero hari ibintu byinshi byiyongereyemo, nibyo biri gutuma dushobora kudatsinda gusa. Ariko no ku rundi ruhande tuzatsinda, kuko Rugema yambwiye ko afite abatangabuhamya kandi abatangabuhamya be biteguye. Rero n'ibyo ngibyo bishobora kuba byatuma dutsinda." Ibyo ngibyo rero nibyo maître yibwiriraga Fabiola. Rero kuba maître yabyibwiriraga Fabiola, rero uyu munsi wa none Fabiola akaba yabisobanukiwe. Nibyo rero Mukantambara yahise aza. We ntiyaje ngo anamenye aho byatangiriye, uko bimeze, yaje ahita avuga ibibazo bya Isimbi. Kandi kuvuga amagambo menshi imbere y'uyu mu maître bituma uyu mu maître ajyana agashyira umugabo we, akavuga ati: "Burya ruriya rugo rugenda gutya, rumeze gutya, bimeze gutya, ruhoramo intonganya, ruvuga nabi iki." Byose ibintu ba Fabiola bari kwikora, ibintu Mukantambara ari kwikora byose, uyu mu maître akajyana amakuru. None yamenye yuko Isimbi bashaka yuko umwana we bamutandukanya nawe, uriya mwana yabyaye, ngo barashaka kumuha se, se ngo agiye kujya muri Amerika. Kuba agiye kujya muri Amerika rero, nibyo bari kuvuga ngo bazafata uriya mwana, nibamara gufata uriya mwana bamutange, bamuhe se, papa we. Papa we rero ari we umufata amujyane muri Amerika, abe yamurihira amashuri muri Amerika, byose ngo bibere muri Amerika. Rero Isimbi ntabwo ari kubyumva. Rero uyu mumetere nibyo nawe wese abagira inama. Urumva metere kuba yabyumvishe, nawe wese atanga inyunganizi n'igitekerezo cye. Yavuze ati: "Biragoye kumva umubyeyi yarabyaye, amaze igihe gito yabyaye, none muri kuvuga ngo muhite mumwambura umwana. Ni ibintu nawe byamugora kubyiyumvisha. Gusa mukomeze mube hafi, mukomeze mutekereze, mukomeze murebe, wenda ashobora kugera igihe akaba yabyumva. Ariko ikintu cyo kuvuga ngo muraje ngo muhise mufata umwanzuro wo kuvuga ngo mugiye kumwambura umwana, iki ni ibintu nawe bigoye kuba yakiyumvisha cyane." Rero uyu mumetere, nubwo wenda twagiye tubibona gutya ngo ari kwitwara gutya na gutya, ariko uyu mumetere nyine ntako ngako yakamenya. Rero Mukanambara yahise amubaza nawe ku by'umugabo, metere aramubwira ati: "Tugomba kugerageza." Mbibutse, uyu mumeteri iyo ari muri uru rugo agerageza uko ashoboye akababwira yuko Rugema ashobora kuzatsinda, ariko iyo ageze no kwa kamarade ku mugabo we, namubwira uko Rugema azatsindwa. Fabiola uyu munsi wa none wabonye yuko yabajije uyu nguyu twakwita wenda ko ari we metere, kuko n'ubundi turabizi ni umugambanyi, ni umuntu utari mwiza cyane. Yamubajije rero, amubaza amagambo asa nkaho akakaye, asa nkaho akomeye. Yamubajije ati: "Rero ukuntu bimeze, mbwira, ese Rugema ukurikije urubanza rwe, ese Rugema ukurikije uko uri kubibona, ese Rugema urebye uburyo nawe ari kwitwara, ese uri kubona Rugema azatsinda? Ndakwinginze nsubiza nk'inshuti yawe, nsubiza nkaho ushaka yuko nyine nanjye mbimenya." Rero metere nawe yamushubije nk'inshuti ye, yamubwiye ati: "Yego, umbajije ikibazo cyiza cyane, kandi ibyo umbajije nibyo koko. Rero reka ngusubize mu magambo make. Rugema, nkurikije uko ndi kubibona, Rugema biragoye yuko azatsinda ruriya rubanza, kuko ruriya rubanza murabizi yuko hari ibintu byinshi byiyongereyemo. Kuba rero hari ibintu byinshi byiyongereyemo, nibyo biri gutuma dushobora kudatsinda. Gusa ariko no ku rundi ruhande tuzatsinda, kuko Rugema yambwiye ko afite abatangabuhamya kandi abatangabuhamya be biteguye. Rero n'ibyo ngibyo bishobora kuba byatuma dutsinda." Ibyo ngibyo rero nibyo metere yibwiriraga Fabiola. Rero kuba metere yabyibwiriraga Fabiola, rero uyu munsi wa none Fabiola akaba yabisobanukiwe. Nibyo rero Mukanambara yahise aza. We ntiyaje ngo anamenye aho byatangiriye, uko bimeze, yaje ahita avuga ibibazo bya Isimbi. Kandi kuvuga amagambo menshi imbere y'uyu mumetere bituma uyu mumetere ajyana agashyira umugabo we, akavuga ati: "Burya ruriya rugo rugenda gutya, rumeze gutya, bimeze gutya, ruhoramo intonganya, ruvuga nabi." Iki byose, ibintu ba Fabiola bari kwikora, ibintu Mukanambara ari kwikora byose, uyu mumetere akajyana amakuru. None yamenye yuko Isimbi bashaka yuko umwana we bamutandukanya nawe, uriya mwana yabyaye, ngo barashaka kumuha se ngo agiye kujya muri Amerika. Kuba agiye kujya muri Amerika rero, nibyo bari kuvuga ngo bazafata uriya mwana, nibamara gufata uriya mwana bamutange, bamuhe se, papa we. Papa we rero ari we umufata amujyane muri Amerika, abe yamurihira amashuri muri Amerika, byose ngo bibere muri Amerika. Rero Isimbi ntabwo ari kubyumva. Rero uyu mumetere nibyo nawe wese abagira inama. Urumva metere kuba yabyumvishe, nawe wese atanga inyunganizi n'igitekerezo cye. Yavuze ati: "Biragoye kumva umubyeyi yarabyaye, amaze igihe gito yabyaye, none muri kuvuga ngo muhite mumwambura umwana. Ni ibintu nawe byamugora kubyiyumvisha. Gusa mukomeze mube hafi, mukomeze mutekereze, mukomeze murebe, wenda ashobora kugera igihe akaba yabyumva. Ariko ikintu cyo kuvuga ngo muraje ngo muhise mufata umwanzuro wo kuvuga ngo mugiye kumwambura umwana, iki ni ibintu nawe bigoye kuba yakiyumvisha cyane." Rero uyu mumetere, nubwo wenda twagiye tubibona gutya ngo ari kwitwara gutya na gutya, ariko uyu mumetere nyine ntako ngako yakamenya. Rero Mukanambara yahise amubaza nawe ku by'umugabo, metere aramubwira ati: Tugomba kugerageza. Mbibutse, uyu mumeteri iyo ari muri uru rugo agerageza uko ashoboye, akababwira yuko Rugema ashobora kuzatsinda, ariko iyo ageze no kwa kamarade, ku mugabo we, namubwira uko Rugema azatsindwa. Fabiola uyu munsi wa none wabonye yuko yabajije uyu nguyu twakwita wenda ko ari we metere, kuko n'ubundi turabizi ni umugambanyi, ni umuntu utari mwiza cyane. Yamubajije rero, amubaza amagambo asa nkaho akakaye, asa nkaho akomeye. Yamubajije ati: "Rero ukuntu bimeze, mbwira, ese Rugema ukurikije urubanza rwe, ese Rugema ukurikije uko uri kubibona, ese Rugema urebye uburyo nawe ari kwitwara, ese uri kubona Rugema azatsinda? Ndakwinginze nsubiza nk'inshuti yawe, nsubiza nkaho ushaka yuko nyine nanjye mbimenya." Rero metere nawe yamushubije nk'inshuti ye, yamubwiye ati: "Yego, umbajije ikibazo cyiza cyane, kandi ibyo umbajije nibyo koko. Rero reka ngusubize mu magambo make. Rugema, nkurikije uko ndi kubibona, Rugema biragoye yuko azatsinda ruriya rubanza, kuko ruriya rubanza murabizi yuko hari ibintu byinshi byiyongereyemo. Kuba rero hari ibintu byinshi byiyongereyemo, nibyo biri gutuma dushobora kudatsinda gusa, ariko no ku rundi ruhande tuzatsinda, kuko Rugema yambwiye ko afite abatangabuhamya kandi abatangabuhamya be biteguye. Rero n'ibyo ngibyo bishobora kuba byatuma dutsinda." Ibyo ngibyo rero nibyo metere yibwiriraga Fabiola. Rero kuba metere yabyibwiriraga Fabiola, rero uyu munsi wa none Fabiola akaba yabisobanukiwe. Nibyo rero Mukantambara yahise aza. We ntiyaje ngo anamenye aho byatangiriye, uko bimeze, yaje ahita avuga ibibazo bya Isimbi. Kandi kuvuga amagambo menshi imbere y'uyu mumetere bituma uyu mumetere ajyana agashyira umugabo we, akavuga ati: "Burya ruriya rugo rugenda gutya, rumeze gutya, bimeze gutya, ruhoramo intonganya, ruvuga nabi iki." Byose ibintu ba Fabiola bari kwikora, ibintu Mukantambara ari kwikora byose, uyu mumetere akajyana amakuru. None yamenye yuko Isimbi bashaka yuko umwana we bamutandukanya nawe, uriya mwana yabyaye, ngo barashaka kumuha se ngo agiye kujya muri Amerika. Kuba agiye kujya muri Amerika rero nibyo bari kuvuga ngo bazafata uriya mwana, nibamara gufata uriya mwana bamutange, bamuhe se, papa we. Papa we rero ari we umufata amujyane muri Amerika, abe yamurihira amashuri muri Amerika, byose ngo bibere muri Amerika. Rero Isimbi ntabwo ari kubyumva. Rero uyu mumetere nibyo nawe wese abagira inama. Urumva metere kuba yabyumvisheho, nawe wese atanga inyunganizi n'igitekerezo cye. Yavuze ati: "Biragoye kumva umubyeyi yarabyaye, amaze igihe gito yabyaye, none muri kuvuga ngo muhite mumwambura umwana, ni ibintu nawe byamugora kubyiyumvisha. Gusa mukomeze mube hafi, mukomeze mutekereze, mukomeze murebe, wenda ashobora kugera igihe akaba yabyumva. Ariko ikintu cyo kuvuga ngo muraje ngo muhise mufata umwanzuro wo kuvuga ngo mugiye kumwambura umwana iki, ni ibintu nawe bigoye kuba yakiyumvisha cyane." Rero uyu mumetere, nubwo wenda twagiye tubibona gutya ngo ari kwitwara gutya na gutya, ariko uyu mumetere nyine ntako ngako yakamenya. Rero Mukantambara yahise amubaza nawe ku by'umugabo, metere aramubwira ati: "Tugomba kugerageza." Mbibutse, uyu mumeteri iyo ari muri uru rugo agerageza uko ashoboye, akababwira yuko Rugema ashobora kuzatsinda, ariko iyo ageze no kwa kamarade, ku mugabo we, namubwira uko Rugema azatsindwa. Fabiola uyu munsi wa none wabonye yuko yabajije uyu nguyu twakwita wenda ko ari we metere, kuko n'ubundi turabizi ni umugambanyi, ni umuntu utari mwiza cyane. Yamubajije rero, amubaza amagambo asa nkaho akakaye, asa nkaho akomeye. Yamubajije ati: "Rero ukuntu bimeze, mbwira, ese Rugema ukurikije urubanza rwe, ese Rugema ukurikije uko uri kubibona, ese Rugema urebye uburyo nawe ari kwitwara, ese uri kubona Rugema azatsinda? Ndakwinginze nsubiza nk'inshuti yawe, nsubiza nkaho ushaka yuko nyine nanjye mbimenya." Rero metere nawe yamushubije nk'inshuti ye, yamubwiye ati: "Yego, umbajije ikibazo cyiza cyane, kandi ibyo umbajije nibyo koko. Rero reka ngusubize mu magambo make. Rugema, nkurikije uko ndi kubibona, Rugema biragoye yuko azatsinda ruriya rubanza, kuko ruriya rubanza murabizi yuko hari ibintu byinshi byiyongereyemo. Kuba rero hari ibintu byinshi byiyongereyemo, nibyo biri gutuma dushobora kudatsinda gusa, ariko no ku rundi ruhande tuzatsinda, kuko Rugema yambwiye ko afite abatangabuhamya kandi abatangabuhamya be biteguye. Rero n'ibyo ngibyo bishobora kuba byatuma dutsinda. Ibyo ngibyo rero nibyo maître yibwiriraga Fabiola. Rero kuba maître yabyibwiriraga Fabiola, rero uyu munsi wa none Fabiola akaba yabisobanukiwe. Nibyo rero Mukantambara yahise aza. We ntiyaje ngo anamenye aho byatangiriye, uko bimeze, yaje ahita avuga ibibazo bya Isimbi. Kandi kuvuga amagambo menshi imbere y'uyu mu maître bituma uyu mu maître ajyana agashyira umugabo we, akavuga ati: "Burya ruriya rugo rugenda gutya, rumeze gutya, bimeze gutya, ruhoramo intonganya, ruvuga nabi." Iki byose, ibintu ba Fabiola bari kwikora, ibintu Mukantambara ari kwikora byose, uyu mu maître akajyana amakuru. None yamenye yuko Isimbi bashaka yuko umwana we bamutandukanya nawe, uriya mwana yabyaye, ngo barashaka kumuha se ngo agiye kujya muri Amerika. Kuba agiye kujya muri Amerika rero, nibyo bari kuvuga ngo bazafata uriya mwana, nibamara gufata uriya mwana bamutange, bamuhe se, papa we. Papa we rero ari we umufata amujyane muri Amerika, abe yamurihira amashuri muri Amerika, byose ngo bibere muri Amerika. Rero Isimbi ntabwo ari kubyumva. Rero uyu mu maître nibyo nawe wese abagira inama. Urumva maître kuba yabyumvishe, nawe wese atanga inyunganizi n'igitekerezo cye. Yavuze ati: "Biragoye kumva umubyeyi yarabyaye, amaze igihe gito yabyaye, none muri kuvuga ngo muhite mumwambura umwana, ni ibintu nawe byamugora kubyiyumvisha. Gusa mukomeze mube hafi, mukomeze mutekereze, mukomeze murebe, wenda ashobora kugera igihe akaba yabyumva. Ariko ikintu cyo kuvuga ngo muraje ngo muhise mufata umwanzuro wo kuvuga ngo mugiye kumwambura umwana, iki ni ibintu nawe bigoye kuba yakiyumvisha cyane." Rero uyu mu maître, nubwo wenda twagiye tubibona gutya ngo ari kwitwara gutya na gutya, ariko uyu mu maître nyine ntako ngako yakamenya. Rero Mukantambara yahise amubaza nawe ku by'umugabo. Maître aramubwira ati: "Tugomba kugerageza." Mbibutse, uyu mu maître iyo ari muri uru rugo agerageza uko ashoboye akababwira yuko Rugema ashobora kuzatsinda, ariko iyo ageze no kwa camarade, ku mugabo we, namubwira uko Rugema azatsindwa. Fabiola uyu munsi wa none wabonye yuko yabajije uyu nguyu twakwita wenda ko ari we maître, kuko n'ubundi turabizi ni umugambanyi, ni umuntu utari mwiza cyane. Yamubajije rero, amubaza amagambo asa nkaho akakaye, asa nkaho akomeye. Yamubajije ati: "Rero ukuntu bimeze, mbwira, ese Rugema ukurikije urubanza rwe, ese Rugema ukurikije uko uri kubibona, ese Rugema urebye uburyo nawe ari kwitwara, ese uri kubona Rugema azatsinda? Ndakwinginze nsubiza nk'inshuti yawe, nsubiza nkaho ushaka yuko nyine nanjye mbimenya." Rero maître nawe yamushubije nk'inshuti ye, yamubwiye ati: "Yego, umbajije ikibazo cyiza cyane, kandi ibyo umbajije nibyo koko. Rero reka ngusubize mu magambo make. Rugema, nkurikije uko ndi kubibona, Rugema biragoye yuko azatsinda ruriya rubanza, kuko ruriya rubanza murabizi yuko hari ibintu byinshi byiyongereyemo. Kuba rero hari ibintu byinshi byiyongereyemo, nibyo biri gutuma dushobora kudatsinda gusa, ariko no ku rundi ruhande tuzatsinda, kuko Rugema yambwiye ko afite abatangabuhamya kandi abatangabuhamya be biteguye. Rero n'ibyo ngibyo bishobora kuba byatuma dutsinda. Ibyo ngibyo rero nibyo maître yibwiriraga Fabiola. Rero kuba maître yabyibwiriraga Fabiola, rero uyu munsi wa none Fabiola akaba yabisobanukiwe. Nibyo rero Mukantambara yahise aza. We ntiyaje ngo anamenye aho byatangiriye, uko bimeze, yaje ahita avuga ibibazo bya Isimbi. Kandi kuvuga amagambo menshi imbere y'uyu mu maître bituma uyu mu maître ajyana agashyira umugabo we, akavuga ati: "Burya ruriya rugo rugenda gutya, rumeze gutya, bimeze gutya, ruhoramo intonganya, ruvuga nabi." Iki byose, ibintu ba Fabiola bari kwikora, ibintu Mukantambara ari kwikora byose, uyu mu maître akajyana amakuru. None yamenye yuko Isimbi bashaka yuko umwana we bamutandukanya nawe, uriya mwana yabyaye, ngo barashaka kumuha se ngo agiye kujya muri Amerika. Kuba agiye kujya muri Amerika rero, nibyo bari kuvuga ngo bazafata uriya mwana, nibamara gufata uriya mwana bamutange, bamuhe se, papa we. Papa we rero ari we umufata amujyane muri Amerika, abe yamurihira amashuri muri Amerika, byose ngo bibere muri Amerika. Rero Isimbi ntabwo ari kubyumva. Rero uyu mumetere nibyo nawe wese abagira inama. Urumva metere kuba yabyumvishe, nawe wese atanga inyunganizi n'igitekerezo cye. Yavuze ati: "Biragoye kumva umubyeyi yarabyaye, amaze igihe gito yabyaye, none muri kuvuga ngo muhite mumwambura umwana. Ni ibintu nawe byamugora kubyiyumvisha. Gusa mukomeze mube hafi, mukomeze mutekereze, mukomeze murebe, wenda ashobora kugera igihe akaba yabyumva. Ariko ikintu cyo kuvuga ngo muraje ngo muhise mufata umwanzuro wo kuvuga ngo mugiye kumwambura umwana, iki ni ibintu nawe bigoye kuba yakiyumvisha cyane." Rero uyu mumetere, nubwo wenda twagiye tubibona gutya ngo ari kwitwara gutya na gutya, ariko uyu mumetere nyine ntako ngako yakamenya. Rero Mukanambara yahise amubaza nawe ku by'umugabo, metere aramubwira ati: "Tugomba kugerageza." Mbibutse, uyu mumeteri iyo ari muri uru rugo agerageza uko ashoboye akababwira yuko Rugema ashobora kuzatsinda, ariko iyo ageze no kwa kamarade ku mugabo we, namubwira uko Rugema azatsindwa. Fabiola uyu munsi wa none wabonye yuko yabajije uyu nguyu twakwita wenda ko ari we metere, kuko n'ubundi turabizi ni umugambanyi, ni umuntu utari mwiza cyane. Yamubajije rero, amubaza amagambo asa nkaho akakaye, asa nkaho akomeye. Yamubajije ati: "Rero ukuntu bimeze, mbwira, ese Rugema ukurikije urubanza rwe, ese Rugema ukurikije uko uri kubibona, ese Rugema urebye uburyo nawe ari kwitwara, ese uri kubona Rugema azatsinda? Ndakwinginze nsubiza nk'inshuti yawe, nsubiza nkaho ushaka yuko nyine nanjye mbimenya." Rero metere nawe yamushubije nk'inshuti ye, yamubwiye ati: "Yego, umbajije ikibazo cyiza cyane, kandi ibyo umbajije nibyo koko. Rero reka ngusubize mu magambo make. Rugema, nkurikije uko ndi kubibona, Rugema biragoye yuko azatsinda ruriya rubanza, kuko ruriya rubanza murabizi yuko hari ibintu byinshi byiyongereyemo. Kuba rero hari ibintu byinshi byiyongereyemo, nibyo biri gutuma dushobora kudatsinda. Gusa ariko no ku rundi ruhande tuzatsinda, kuko Rugema yambwiye ko afite abatangabuhamya kandi abatangabuhamya be biteguye. Rero n'ibyo ngibyo bishobora kuba byatuma dutsinda." Ibyo ngibyo rero nibyo metere yibwiriraga Fabiola. Rero kuba metere yabyibwiriraga Fabiola, rero uyu munsi wa none Fabiola akaba yabisobanukiwe. Nibyo rero Mukantambara yahise aza. We ntiyaje ngo anamenye aho byatangiriye, uko bimeze, yaje ahita avuga ibibazo bya Isimbi. Kandi kuvuga amagambo menshi imbere y'uyu mumetere bituma uyu mumetere ajyana agashyira umugabo we, akavuga ati: "Burya ruriya rugo rugenda gutya, rumeze gutya, bimeze gutya, ruhoramo intonganya, ruvuga nabi." Iki byose, ibintu ba Fabiola bari kwikora, ibintu Mukantambara ari kwikora byose, uyu mumetere akajyana amakuru. None yamenye yuko Isimbi bashaka yuko umwana we bamutandukanya nawe, uriya mwana yabyaye, ngo barashaka kumuha se ngo agiye kujya muri Amerika. Kuba agiye kujya muri Amerika rero, nibyo bari kuvuga ngo bazafata uriya mwana, nibamara gufata uriya mwana bamutange, bamuhe se, papa we. Papa we rero ari we umufata amujyane muri Amerika, abe yamurihira amashuri muri Amerika, byose ngo bibere muri Amerika. Rero Isimbi ntabwo ari kubyumva. Rero uyu mumetere nibyo nawe wese abagira inama. Urumva metere kuba yabyumvishe, nawe wese atanga inyunganizi n'igitekerezo cye. Yavuze ati: "Biragoye kumva umubyeyi yarabyaye, amaze igihe gito yabyaye, none muri kuvuga ngo muhite mumwambura umwana. Ni ibintu nawe byamugora kubyiyumvisha. Gusa mukomeze mube hafi, mukomeze mutekereze, mukomeze murebe, wenda ashobora kugera igihe akaba yabyumva. Ariko ikintu cyo kuvuga ngo muraje ngo muhise mufata umwanzuro wo kuvuga ngo mugiye kumwambura umwana, iki ni ibintu nawe bigoye kuba yakiyumvisha cyane." Rero uyu mumetere, nubwo wenda twagiye tubibona gutya ngo ari kwitwara gutya na gutya, ariko uyu mumetere nyine ntako ngako yakamenya. Rero Mukanambara yahise amubaza nawe ku by'umugabo, metere aramubwira ati: "Tugomba kugerageza." Mbibutse, uyu mumeteri iyo ari muri uru rugo agerageza uko ashoboye akababwira yuko Rugema ashobora kuzatsinda, ariko iyo ageze no kwa kamarade ku mugabo we, namubwira uko Rugema azatsindwa.